Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Natangiye rero ngira nti kuvuga ko ibingibi yabyanditse mu murongo wa manifeste y'abahutu n'izindi nyandiko zayikurikiye cyangwa zayibanjirije ukagira uti biri mu uwo murongo ni ukwibeshya cyane. Ni ukwibeshya kuko iriya vikariyati ashinzwe iri mu Rwanda. Ariko u Rwanda ruri muri Afurika mbiligi hamwe na Congo n'u Burundi. Icyo gihe ibyo bihugu byombi uko ari bitatu byari bigize inama imwe gusa y'abepiskopi. Byari bigize conference episcopale imwe gusa. Congo imaze kwigenga mu 1960. U Rwanda n'u Burundi byakomeje kuba inama imwe y'abepiskopi kugera ejo bundi mu 1980. Inama y'abepiskopi gatolika bo mu Rwanda yavutse mu 1980. Imizi y'iyi baruwa ya Musenyeri Perodin iri muri iyo nama nkuru y'abepiskopi ba Afurika mbiligi Congo, Rwanda, Burundi. Ikindi cyerekana ko itari yo gushyirwa mu murongo w'izo nyandiko zindi nazo zifite agaciro mizo point manifeste y'abatutsi manifeste y'abahutu n'ibindi nuko sibwo bwa mbere Musenyeri Perodin yari yanditse ku rukundo ubwabyo. Akimara kumenya ko agizwe umwepiskopi wa Kabgayi muri 55 yandikiye abakristu be akabaruwa gato cyane ko kubasuhuza ko kubabwira ati ni hato nkabandaje tukabana tugakorana. Ako kabaruwa nako kitwaga urukundo hejuru ya byose, urukundo mbere ya byose, super omnia caritas. Muri 55 akimara kumenya ko atowe. Ku itariki ya 8 z'ukwa 7 muri 57 yandikiye abasaserdoti abihaye Imana baba n'ibitsina byombi ibaruwa yitwa Exhortation à la charité kubashishikariza urukundo. Noneho kuri 21 z'ukwa 11 muri 59 yongera kwandikira abakristu be ibaruwa yise L'heure de la charité, igihe cy'urukundo kirageze. Ubwo bigira umwami we yari amaze kwandika indi baruwa yitwa Vivre chrétien normal des événements, kwakira gikristu ibintu bibaye. Ahangaha hari igihe cya revolution yo mu Rwanda yari yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa 11 muri 59. Hanyuma ku itariki ya 6 z'ukwa 7 muri 60 Musenyeri Andrea Perodin azongera yandike indi lettre circulaire, ibaruwa igenewe abantu bose, nayo ifite ingingo nkuru y'urukundo. Ubwo rero icyo nshaka kucaho umurongo rwose nuko gufata ibaruwa ya Musenyeri Perodin ukayishyira mu rwego rwa za zindi twasuzumye kugeza ubu ngubu, uba wiyibagije ikintu gikomeye cyane cy'uko kuntu Kiliziya iteye n'ubu ngubu n'uko kuntu yari iteye kugeza iki gihe uko yari iteye icyo gihe. None ukagira uti ni inyandiko iyobowe n'ibintu bya politiki gusa, ni politiki nta bindi. Oya, ni ukwibeshya.
ngira ngo niko niko babifashe cyane cyane abategetsi b'u ngubu usanga bamushyira mu bantu ngo bateguye iriya genocide yabaye mu Rwanda mbese babisoma amacuri nk'uko uri mu bivuga padi babisoma amacuri rwose hari n'abantu batigeze basoma ibaruwa ya Musenyeri Perodin bayumvise gusa benshi muri bo bakabitwara macuri noneho rero reka rwose tuyije mu mizi turebe inkomoko yayo bizadufasha cyane bitagira urugero mu kanya navugaga ko abepiskopi bo muri Congo abo mu Burundi abo mu Rwanda bari bagize inama imwe rukumbi y'abepiskopi hejuru yabo hari papa wari uhagarariwe we n'intumwa ya papa Leopoldo Ville yaje kuba Kinshasa Congo ibonye ubwigenge izo nzego tuzifate neza mu mutwe vikariyati ku giti cyayo vikariyati ziri mu gihugu kimwe vikariyati ziri muri Congo mbirigi noneho hakaba na papa Pio wa 12 i Roma uhagarariwe n'intumwa ye i Leopoldo Ville yaje kuba Kinshasa ariko akaba muhagarariye muri Congo muri Rwanda no muri Burundi intumwa ya papa i Leopoldo Ville rero hato na hato yakoranyaga abepiskopi b'ibyo bihugu byombi akababwira iki akababwira amabwiriza yavuye i Roma kuva mu 1954 ndetse na mbere yaho no mu myaka izakurikiraho papa Pio wa 12 1958 yaravugaga ati ubwigenge bw'ibihugu bikoronijwe ubu ngubu nta gisibye nta gishobora kubihagarika abakoloni bo ntibabyumvaga twarabibonye mu biganiro byabanjirije iki ngiki ariko papa we yabwiraga abepiskopi bari muri ibyo bihugu bariya bantu bazigenga reka mvuge iyi nteruro ye mu Gifaransa hanyuma turafatanya kuyishyira mu Kinyarwanda qu'une liberté politique juste et progressive ne soit pas refusée à ces peuples et que on n'y mette pas d'obstacles. Ukwigenga mu bya politiki bishyize mu gaciro kandi bidahutiyeho bigenda buhoro buhoro abo bantu ntibakabyimwe rwose nibabihabwe kandi ntihakagire ushyiraho inzitizi kuri we rero nta gisibya ibyo bihugu byagombaga kwigenga akabwira abepiskopi ashinzwe ati icyo mukiteho kandi mukigire umurongo wanyu mwiyogeza butumwa kugira ngo nyuma y'ubwigenge kiriziya zizahame muri ibyo bihugu bishya nibwo yatangiye gushyiraho ba Perode mu Rwanda ba Marura muri Congo ba Rugambwa muri Tanzania hari n'undi wari i Kampala yitwaga Alphonse Nsubuga ntabwo nibuka neza icyo gihe abakoloni bo ntabwo babyumvaga usibye gushinga ubuyobozi bw'amakiriziya aba bakavukire papa Pio wa 12 yasabye na diyosezi zifite abapadiri benshi z'i Buraya no muri Amerika kohereza abapadiri mu ibyo bihugu byari bigikoronijwe bakajyayo atari abamisiyoneri ahubwo bakajyayo gufasha ba bepiskopi kavukire babirabura bakajya kuyoborwa nabo icyo bita abapadiri Fidei Donum niko babita kugeza n'ubu uretse ko ubu ngubu basigaye ari bake
Papa Piyo wa cumi na babiri rero yagiraga ati abwira abakoloni bari abantu nimubaho ubwigenge kugira ngo hatavamo intambara. Ikindi kandi kugira ngo bari abantu batazaba abakomunisti cyangwa se bagahinduka abayisilamu, usibye ko n'ubwigenge babukwiye, umuntu wese agomba kwigenga. Aha rero niho hari imizi y'inkomoko y'ibaruwa ya Musenyeri Bigira Umwami nyuma 59. Reka tugende buhoro buhoro. Abepiskopi ba Kongo, Rwanda, Burundi bagize inama imwe y'abepiskopi barahuye ukwa gatandatu kwa 56 kujya kurangira. Bari basanzwe bazi inyigisho za Papa Piyo wa 12 ariko barongera barazibutswa muri iyo nama yabo. Inama rero irangira bandikiye abayoboke babo urwandiko rukubiyemo izo nyigisho za Papa Piyo wa 12. Reka turebe urwo rwandiko uko rwitwa. Ndabanza mbivuge mu Gifaransa. Déclaration des ordinaires de l'Afrique belge à leurs fidèles et à tous les hommes de bonne volonté concernant les problèmes du jour, spécialement ce qui touche au domaine social. Mu gitabo cya mbere cyanjye Evangélisation du Rwanda ndavuga ko iyi nyito ikabije kuba ndende kandi ikaba ikocamye rwose muri iyi minsi, nta umuntu ahitamo indi nyito. Tubishyira mu Kinyarwanda rero. Déclaration des ordinaires de l'Afrique belge. Icyo abepiskopi b'Afurika mbirigi babwira abakristu babo ariko n'abandi bantu bafite ugushaka kwiza. Ku birebana n'ibibazo biriho ubu ngubu ariko cyane cyane ku birebana imibanire y'abantu n'abandi, domaine social. Bon, iyi nyito sinzi ukuntu iteye ariko rero ibirimo reka dutangire tubisuzume kuko nibyo bizabyara muri 59 mu myaka itatu ibaruwa ya Musenyeri Perodin. Ibibazo biriho nibyerekeye propriété privée, umutungo bwite wa buri muntu, rémunération du travail, imishahara y'abakozi, kwibumbira hamwe abantu bakurikije imirimo bakora cyangwa bakurikije icyiciro barimo, abize, abakene, abatarize, le domaine économico social, kurwanya irondakoko racisme no gusuzugura paternalisme. Bakibanda cyane ku byerekeranye no kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, la dignité humaine, hanyuma n'inshingano buri wese afite yo kugira uruhare mu kubaka igihugu, devoir de l'homme de collaborer au bien commun. Bakibutsa inshingano ngano umuryango ni ukuvuga umugabo, umugore n'abana be, agaciro k'urwo rwego rwitwa umuryango, icyo kiliziya igomba gukora inshingano zayo na leta, icyo ibyo byose umuryango kiliziya leta bagomba gukora kugira ngo ibintu bigende neza muri iyi si twashyizwemo.
hanyuma rero bakarangiza bakoresha ijambo mu gifaransa ryitwa emancipation en politique des colonies, ni ukuvuga ukwikukira ubwigenge bw'ibihugu bikoloniswa. Iryo jambo baratinyutse bararivuga, bakavuga bati uko inzira igana ku bwigenge igomba kugenda ntabwo ari Kiliziya ibigena, ntabwo ari akazi kacu, ariko turahamya rwose ko ibihugu bikoronizwa ubungubu bifite ubwo burenganzira bwo kwigenga, uburenganzira busesuye, ariko bigakorwa mu kubahiriza amategeko kandi bigakorwa birimo urukundo, l'esprit mutuel et dans la charité. Ariko padi reka nguce mu ijambo, iyo wumva ibyo abapadiri bandikaga icyo gihe n'abasenyeri, hari ibitabo bimwe by'amateka bivuga ko abapadiri baje bagafasha abazungu gukoroniza ahubwo kugira ngo abaturage bemere bajye mu bucakara, ibyo bitabo ntabwo iyo bivuga nta shingiro biba bifite? Ibyo bitabo biba bifite ishingiro kuko henshi abamisiyoneri n'abakoloni barazanye kandi bagafatanya. Kubera iki? Kuko bombi bavuye i Buraya, kuko bombi bavuye mu gihugu kimwe, nta kuntu batari gukundana. Ubu tuba mu mahanga, iyo ubana n'abazungu uri wenyine ukabona umwirabura rimwe mu byumweru bibiri niyo atari umunyarwanda, wumva hari igihindutse muri wowe. Ikindi kandi icyo gihe gukuraho ubukoloni ntabwo ari inshingano abamisiyoneri bari bafite, bashoboraga kudashima ibikorwa cyangwa se kubishima, ariko ntabwo byari mu nshingano zabo. Ahubwo kimwe mu byatumye Abanyafurika n'abandi muri Aziya, muri Amerika y'Epfo n'ahandi abamisiyoneri bagiye, kimwe mu byatumye bahinduka bakemera idini ry'abo bazungu, nuko bari bazi kubona ikinyuranyo hagati y'abakoloni n'abamisiyoneri. Abamisiyoneri babanaga nabo, abamisiyoneri bigaga ururimi rwabo, abamisiyoneri cyane cyane mu Rwanda bakoraga ibintu bibafitiye akamaro, ntabwo ari ukwigisha iyobokamana gusa, oya, kuvura, kubaka, kurya, kwiga, kwambara, kuyi imihanda. Abaturage rwose babonaga ikinyuranyo, barakibonaga, ntabwo zari injishi. Abantu bavuga rero ngo abamisiyoneri bafatanyije n'abakoloni gupyinagaza ibihugu byakoronizwaga, baba bafite icyo bashaka kugeraho, noneho bakirengagiza ukuri, bagasamira ibintu hejuru, bagafata igice kimwe gusa, ariko baba bafite ibyo bashaka kugeraho. Hari ikindi kibazo cyangwa se twakomeza? Oya, twakomeza sebo. Yee, ubwo rero abepiskopi ba Kongo, Rwanda, Burundi mu kwa gatandatu 56 barangije bagira bati eyi, nimubareke bigenge bikorwe mu rukundo, ariko bigire n'inzira bikurikiza, nta hutihuti, nta kajagari, nta madumbu, ariko nibigenge. Umve, kuvuga ukuntu ababirigi babyakiriye ntabwo mbitinzeho. Icyo gihe Kongo, Rwanda, Burundi yategekwaga n'uwitwa Petion, yaravuze ati ariko bariya abepiskopi bagomba kuba atari bazima, ariko buriya bashyira mu gaciro, buriya bazi ingaruka mbi amagambo yabo ashobora kugira. Ariko ntabwo ubirigiye bwabitinzeho, ahubwo Abanyekongo bo barishimye bitavugwa. Ndetse nibwo banditse inyandiko yitwa Conscience
africaine twigeze kuganiraho kera tugitangira ibi biganiro byacu. Ubwo rero twabonye ko abepiskopi ba Kongo, Rwanda, Burundi batangaje muri inyandiko yabo amabwiriza yavuye i Roma, ariko Kongo su Rwanda, Kongo su Burundi, Burundi su Rwanda, buri gihugu gifite umwihariko wacyo. I Roma ni amabwiriza rusange, muri Afurika mbirigi ni amabwiriza rusange ariko areba Kongo mbirigi yose, ariko buri gihugu gifite umwihariko. Niyo mpamvu abepiskopi ba Rwanda, Burundi, kuko icyo gihe mu mitekerereze y'ababirigi kandi nibyo bajyanaga hanze mu mahanga, Rwanda, Burundi cyari igihugu kimwe. Icyifuzo cyari cyiza, nubwo n'ubu kitaragerwaho, birakwiye ko kera byazaba igihugu kimwe. Ariko ubwo rero ibivuye i Roma bikajya Leopoldo Gile bigomba kugera no muri Rwanda, Burundi, kuko icyo gihugu gifite imyihariko, umwihariko wacyo. Niyo mpamvu rero abepiskopi ba Rwanda, Burundi, mu kwa kane kwa 1957 bazandikira abakristu babo ibaruwa ku mugenzo mwiza wo kurwanya akarengane. Lettre des vicaires apostoliques du Rwanda, Burundi sur la vertu de justice. Justice ntabwo ari ubutabera bwo mu gihugu, ni ukurwanya akarengane. Iyi baruwa rero kimwe na ya yindi tumaze kuvuga mu kanya, kimwe ni ya perode izakurikiraho, igira iti: kugira ngo ibihugu byacu bizigenge bimeze neza, akarengane gacike mu Rwanda no mu Burundi. Iyo baruwa rwose iramagana akarengane, ikagira iti: ahantu hatari akarengane haba hari amahoro, haba hari amajyambere, haba hari umunezero. Aha aho akarengane katari, haba hari ubwisanzure, haba hari umutekano, haba hari concorde. Concorde nabyita ubusabane. Kugira ngo berekane ko akarengane kagomba guhabwa akato, baravuga ibintu biranga aho akarengane kari. Bagira bati: akarengane gatuma imibanire y'abantu n'abandi iba mibi. Ku ruhande rw'abategeka akarengane kabyara igitugu, ku ruhande rw'abategekwa kakabyara ukwivumbura. Akarengane gakurura inzangano, kakazihembera. Icyizere kirayoyoka, ubucuti ntibuba bugishobotse, urukundo rurabura. Mu ijambo rimwe, kubana neza hagati y'abantu uko byateganijwe n'Imana yabaremye biba bitagishobotse. Nongere mbivuge, nubwo abadutega amatwi batabyibagiwe, ubu ngubu nibwo buryo abepiskopi ba Rwanda, Burundi babonye bwo gushyikiriza abaturage ubutumwa bwavuye i Roma. Noneho rero bakagira bati, reka mbanze mbivuge mu Gifaransa, abakizi dufatanye kubishyira mu Kinyarwanda.
ati muri ibi bihugu byacu Rwanda Burundi Soki détiennent l'autorité ont une tendance néfaste à la faire servir indûment à leur propre avantage et à l'avantage de leurs proches ou de leurs amis. Nous pouvons dire abafite ubutegetsi mu Rwanda no mu Burundi rwose bafite akageso ko kubukoresha mu nyungu zabo bwite mu nyungu zabo bajyabo bagira icyo bapfana nabo n'ab'inshuti zabo abandi bakabibagirwa ubwo turi mu kwa kane kwa 57 na abepiskopi ba Rwanda Burundi babivuga abo episkopi ni bande I Burundi hari uwitwa Gros yari umubirigi wayoboraga Gitega hakaba Martin nawe w'umubirigi wayoboraga Ngozi hakaba Aloyizi Bigirumwami wayoboraga Nyundo mu Rwanda hakaba na André Perodin wayoboraga Kabgayi noneho bakavuga bati muri ibihugu byacu Rwanda Burundi kwaka ruswa kwaka imisoro isisimbura akazi ni ukuvuga uburetwa ariko kuri iyo misoro abayobora bakongeraho imibyizi bakabwira umuntu ngo bakamusaba ruswa ati uzaze kunkorera iminsi inganirya iyi n'iyi kongeraho imibyizi kongeraho ibiribwa kongeraho amatungo cyangwa amafaranga y'umugereka n'ubusambo ibyo na episkopi babivuga abarenganya rubanda baba abategetsi cyangwa umupolisi uca amande zirenze urugero babigiriye kwihorera cyangwa kugira icyo bishyirira mu mufuka abo ngabo ntabwo bakurikiza umugenzo wa la justice ni ukuvuga ntabwo barwanya akarengane ahubwo baragahembera noneho bakavuga bati aragatsindwa n'Imana ubwo ninje ubihinduye ariko mu gifaransa bagize bati il est digne il mérite la colère de Dieu uranyumvira mbe mbivuge neza il mérite la colère de Dieu celui qui papa aragatsindwa n'Imana umuntu ukora ibingibi tugiye kuvuga umuntu ushinja ibinyoma mugenzi we w'intungane ni ukuvuga mu rukiko cyangwa akamureka bakamurenganya kandi azi ukuri ati uwo nguwo il mérite la colère de Dieu umuntu ubeshya undi cyangwa se akamureka akarengana mu rukiko kandi azi ukuri kwashoboraga gutuma atsinda ni kimwe kandi nabigiriza nkana ku bantu n'ubundi bari basanzwe ari ntako bimereye bakabanyunyuza imitsi cyangwa se bagakoresha abakozi bajya kubahemba bakanusura ku mushahara wabo ntibabahe igihembo cyose uko cyakabaye bakabaha igice gusa niko se Gaspar iyi aka kantu ngasome mu gifaransa kugira ngo abumve igifaransa ariko wabisobanuye wakomeza kuko abatwumva benshi kugira ngo nabumve ikinyarwanda padi urakoze rwose reka twikomereze ubu rero ni
ibaruwa y'abaviceri ba Rwanda Burundi isa yunganira ya yindi y'abaviceri apostolique ba Congo Rwanda Burundi iza yunganira inyigisho za Papa Pio wa 12. Ubu rero aho tugeze nuko abepiskopi b'i Burundi bagombaga kwandika ibaruwa yabo badafatanije n'u Rwanda n'abo mu Rwanda. Noneho barangiza buri mwepiskopi akandikira abakristu bo muri vikariyati no mu Rwanda bikagenda gutyo. Nguko rero uko tugeze ku ibaruwa ya Musenyeri André Perrodin usibye abantu basamira ibintu hejuru bakavuga ngo yararose ngo yumvise manifeste de Bahutu yasohotse cyangwa se ngo Haruwa wayoboraga Rwanda Burundi yavuze ibintu mu kwa 18 mu kwa 12 58 ngo Perrodin nawe yuririraho. Oya, imizi y'ibaruwa ya Musenyeri Perrodin ni iyi ngiyi maze kubabwira. Kandi nubwo byaba bisa naho byabaye birebire ariko ubwo uducogocogo tumwe nagiye dusimbuka, ngiyi inkomoko y'ibaruwa ya Musenyeri Perrodin. Naho birumvikana ko byari bigeze mu nkunduro yo kugira ngo inkunduro y'abapadiri bose n'abihayimana bavuga bati akarengane kagomba guhagarara, ni muri iyo nkunduro rero na Musenyeri yanditse, kuko urumva byari byahereye kare. Byari byahereye kare, byahereye kera, kandi tubonye inzira byakurikiye, ibindi simbona ikindi nabivugaho. Oya, wabisobanuye. Dutangire. Niyo mpamvu nakuretse kugira ngo, kuko nanjye hari tumwe ntari nzi muri utwo twose, urumva ko ntabwo ari Perrodin wenyine, ntabwo ari Perrodin wakomye n'imbarutso. Ntabwo ari we rwose. Kwandika ku rukundo ntabwo ari byo yabwirizwaga n'abanyarwanda abari bo bose, tubonyeho byaturutse mbega muri make.